bakundwa bakurikiye Pastor Peter Musisi official video cyangwa TV, ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndanezerewe ko nongeye ko turi kumwe, ashize iminsi kubera ikibazo nagize cy'uburwayi tutongeye tutabana kuri gahunda twayihaye, ariko n'Imana ishimwe ko turi kumwe. Ababasuhuje mwese muri mu Rwanda, n'abari hanze y'u Rwanda, n'abari muri karere kacu k'ibiyaga bigari no ku isi yose bumva ikinyarwanda bakanakivuga, ndetse n'abavuga indimi zigishamikiyeho nk'ikirundi, ikinyamurenge, ikinyabwisha, igifumbira, igihororo, igiha ndetse n'igihangaza. Mwese nishimiye kuba muriho. Ni amahirwe kuba dufite ururimi duhuriyeho turi abantu b'amoko anyuranye. Bamwe barwita mu Rwanda phone, abantu bavuga ikinyarwanda cyangwa indi mishaka gusa nacyo muri kano karere ni benshi, kandi bari mu bihugu bine bidukikije u Rwanda rwa gatanu. Bityo rero bikaba ari ubutunzi bwinshi kandi n'umugisha mwinshi wo kuba twasangira amagambo y'Imana. Ndabashuje cyane rero, Imana ibahe umugisha. Mbere yo gukomeza reka dusenge Imana. Data uhoraho, Imana ikomeye, tugushimiye umunsi mwiza, tugushimiye imbabazi zawe Imana ya Isirayeli. Imana ikora ibikomeye, waraturinze, waducishije mu biteye ubwoba bigoranye, ubuzima bwacu uraburinda, urinda urupfu, urinda ibyago, kugira ngo mu gihe nk'iki dukomeze twamamaza inkuru nziza n'inyigisho zigamije gukangura abantu no kubazamura kubageza ku rwego rushimishije. Shimwa rero ku imbabazi zawe, kuko byose ibyo dukora nuko turi mu mugambi w'ubushake bwawe, kuko wategetse yuko tujya hirya no hino ku isi tugahindura abantu bose kuba bigishwa, kandi tubashyira umwete kubigisha ibyo bavuze byose tutagabanyije. Nuko rero tugire neza, mubitufashemo mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amina. Bakundwa rero, uko mubibona, nitwa Pastor Peter Musisi, ndumubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ubutumwa bwiza bw'ubwami nibwo Umwami wacu yadusigiye, buteguriza abantu kuva muri iyi si yanduye tukajya mu isi izabiyoborwa n'Imana 100%, kandi ngo abazayibamo yosishya, abazayibamo ntabwo bazaba bakeneye umucyo w'izuba cyangwa umwezi w'ukwezi, nta nijoro, ijoro n'amanywa ntibizabayo. Umwami Imana nizabara umucyo wacu. Hano ni ahantu h'igitangaza heza, dukwiye rwose guharanira kuzajyayo, tukava muri iyi si yuzuye amaganya n'ibyago n'imirimo ipfuye y'uburyo bwose. Nkaba none kandi n'umwigisha w'ubwirumvajuru, ni amagambo ajyanye n'ubuhanuzi tubona muri Bibiliya, ari nabwo buhanuzi nyakuri butandukanye n'ubuhanuzi cyangwa se indagu ziboneka mu isi kandi zidafite icyo zikiza abantu. Ibyo rero bikaba ari byiza kandi tukaba tubyishimira. Tukaba none twigisha amasomo abiri y'ingenzi. Hari isomo ryitwa stigmatized knowledge, hariho n'iryo bita social truths mu ndimi z'amahanga. Ibyo byose bifasha umuntu kumenya ibibera muri iyi si, akamenya n'impamvu z'ibyago dufite izo arizo. Rero Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Ubushize duherukana ikiganiro twizeho, uyu munsi turiga ku gice cyangwa ku isomo ryitwa ubuyobe mpuzamadini. Ubuyobe mpuzamadini rero iki ni igice cyaho cya 7. Ubushize twari twize
igice cy'ubushize twaraje cyari cya gatandatu, twize amateka y'itorero tureba ubuyobe bw'abayuda. Ubuyobe bw'abayuda rero tugiye kubukomereza mu gice kindi cyitwa igice cy'ibyakozwe n'intumwa. Ubuyobe ni ikintu gikomeye cyane, ni icyago cyugarije abari mu isi kandi gikorwa na Satani. Ubuyobe mpuzamadini iyo tuburebye tuzasanga yuko nyuma y'abayuda ubutumwa bwageze mu banyamahanga. Bugeze mu banyamahanga bwakirwa mu buryo bunyuranye. Hari aho bwagiye bugera bwakirwa n'abantu ku bushake, nko mu Burayi no mu bice bya Aziya, mu bwami bwitiriwe Roma, ubwami bwa Roma mu itangira ryabwo. Ariko hanyuma bwaje ubutumwa kuva mu Burayi nanone, uko ubwami bwa Roma bwabanje kuba mu Burayi no mu burasirazuba bwo hagati no mu majyaruguru ya Afurika, ariko bwaje kugara kugera ku isi yose. Ariko ahenshi kuko ubutumwa bwari bwaramaze guhinduka umuco w'abanyaburayi, aribo pfundo ry'ubwami bwa Roma, bwagiye butwarwa nk'umuco. Icyo gihe ntibwari bugifite agakwate cyangwa ntibwari bufite aho buhuriye n'Imana. Bwari bwarabivuyeho, bwarabaye igikoresho cya politiki mu rwego rwo guteza imbere ubwami bwa Roma na gahunda yabo. Niyo mpamvu buvuye muri Afurika, buvuye mu Burayi bugiye muri Amerika, bwagiye bujyanwa n'impunzi zahungaga persecution cyangwa akarengane kaberaga mu Burayi, nubwo hanyuma haje kwiyongeraho n'abandi bantu bajyaga muri Amerika bo gushaka kubaho neza mu munezero no mu butunzi, kuko bari bakeneye kubona aho bisanzurira. Hanyuma rero bwaje muri Afurika buza mu buryo bumeze nk'aho ari intwaro ya gikolonize. Bityo rero ubuyobe burushaho gukomera. Ibyo rero tuzabigeraho. Mbere yuko tujya kuri ibi, reka turebe abayuda kuki twavuze yuko bayobye. Abayuda bayobejwe no kwigomeka, banga kumva Satani abasiga imitima kugira ngo batareba cyangwa batumva amagambo ajyanye n'ubuhanuzi bwari bwaravuze ko Kristo azaza akavukira muri bo. Bamaze no kumubamba, noneho habaye ikintu gikomeye cyane ushize twaganiriyeho kijyanye no kwanga kwizera ko yazutse, ndetse haba no guhimba ikinyoma cyaje gutangwaho n'ibiguzi cyo kuvuga ko abari bashyizweho nk'abarinzi bo kurinda imva ye ngo basinziriye, ngo noneho abigishwe bakaza bakiba umurambo. Urumva ubu ni ubuyobe bwaje kuvuka. Twavuga yuko bwashingiye ku kwihakana no kurwanya Kristo n'umugambi w'Imana w'agakiza. Umugambi w'Imana ushingiye ku rukundo ugakurwaho. Tugiye rero kureba ubwo banze kumva Yesu umukiza bakamuhakanya. Tugiye no kubona n'uburyo barwanyije noneho intumwa ze, bagakwakira ibitangaza byari bimaze kuvugwa no kugaragara. Ese ubuyobe bw'abayuda twebwe ariko tusoko tubukuramo? Birashoboka. Reka turebe ibyakozwe n'intumwa igice cya 3, hanyuma turebe ubwo tumaze kumenya ko abayuda banze kwemera Yesu akiriho akiri muzima, ariko n'ibyo yakoze akoresheje abandi bantu bari intumwa ze ubwabo bajyaga bibonera, byagombaga kubafasha kugira ngo bisubireho. Ariko icyo nacyo baracyanze, barakirwanya.
ibyo rero bikaba ubwabo bariciwe iteka, kandi natwe bikwiriye kutwigisha twebwe abariho ubu ngubu. Umurongo wa mbere igice ni icya gatatu, igitabo ni ik'ibyakozwe n'intumwa, avuga ngo nuko Petero na Yohana barazamuka bajya mu rusengero igihe cyo gusenga ari cyo saa 9. Hariho umuntu wavutse aremaye ibirenge, yarahebwaga agashyirwa ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza kugira ngo asabirize abinjira mu rusengero. Abonye Petero na Yohana bagiye kwinjira mu rusengero, arabasaba ngo bamuhe. Petero na Yohana baramutumbira. Petero aramubwira ati uturebe. Abitaho agira ngo hari icyo bagiye kumuha. Petero aramubwira ati ifeza n'izahabu ntacyo dufite, ahubwo icyo mfite ndakiguha. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende. Maze amufata ukuboko kw'iburyo aramuhagurutsa. Uwo mwanya ibirenge bye n'ubugombambari birakomera, arabandaduka, arahagarara, aratambuka yinjira nabo mu rusengero, atambuka yitera hejuru ashima Imana. Abantu bose babona agenda ashima Imana baramumenya ko ari we wajyaga wicara, yuko ari we wajyaga yicara ku irembo ry'urusengero ryitwaga Ryiza asabiriza ngo bamuhe. Barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeho. Murumva yuko ku rusengero rw'i Yerusalemu habera ikintu gikomeye cyane. Hano hari icyicaro gikuru cy'imyizerere y'Abayuda, no hari icyicaro gikuru, niho Imana ya Isirayeli yari ategetse yuko izina ryayo rizajya ryubahirwa. Yerusalemu umurwa wayo, ikavuga ko izina ryayo ari izarihereshereza icyubahiro kandi ariho rizajya ryambarizwa. Ibiro byahabereye byari igitangaza gikomeye, ntabwo ari inkuru yabaye mu cyaro, ntabwo ari ibindi bintu byabaye, ahubwo rero byabaye muri center, imbere mu mutima w'idini, aho Abayuda bateraniraga bagasenga Imana, batayisenga mu buryo bwo kwizera, ahubwo bayisenga mu buryo bwa kinyedini. Iyo baza kuba ari abizera, bakabaye bahishurirwa n'umwuka buri kintu cyose cyabaga aho ngaho, kuko bakabaye bahoraga bategereje kuko Simiyoni yari ahari. Muzi yuko Yesu avuka witwaga Simiyoni, umusaza w'igihe kirekire, yari yahoraga ategereje kuza kumukiza. Nuko Yesu avutse arabimenya, aza kuza kumuramya ndetse no kuza gutanga amaturo. Ibi rero natwe niko biri. Hagomba kuba ari Simiyoni cyangwa bameze nka Simiyoni bategereje kuza kumukiza. Yazaza bakaba bazibiye, kandi mu akabereka yuko agiye no kuza, bakaba biteguye kumwakira. Murongo wa 11 aravuga ngo agifashe Petero na Yohana, abantu bose birukangira kuri bo, bateranira kuri ibaraza ryitwa irya Salomo bumiwe cyane. Petero abibonye abaza abo bantu ati yemwe bagabo ba Isirayeli, niki gitumye mutangarira ibi? Mudutumbirira iki nkaho ari imbaraga zacu cyangwa kubaha Imana kwacu biduhaye kumugendesha? Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ariyo Mana ya basogokuruza yashimishije umugaragu wayo Yesu Kristo, yashimishije umugaragu wayo Yesu, uwo mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato amaze guca urubanza
rwo kumurekura, ariko mwihakana uwera kandi umukiranutsi musaba ko bababohorera umwicanyi. Nuko wa mukuru w'ubugingo muramwica, ariko Imana iramuzura, natwe turi abagabo bo guhamya ibyo. Imana ishimwe. Bakundwa, ahangaha ubutumwa bwagurirwa imbaraga z'Umwuka wera, abagombaga kubwakira nk'ubwoko nk'abari mbere abatambyi b'ubwami batambiraga ubwo bwoko. Igikorwa bakoze kirababwiwe. Petero yarashize amanga ntiyagize ubwoba, ahubwo ababwira iby'ukuri byari byabaye, ntabwo byari incyuro, ahubwo agerageza kubereka noneho kugira ngo bave ku izima, noneho bizere kandi bamenye ibyabaye. Umurongo wa 16 turavuga ngo kandi uyu uwo mureba kandi muzi, kuko yizeye izina ry'uwo niryo rimuhaye imbaraga, kandi kwizera hawe n'uwo niko kumuhindurije, niko kumukirije rwose imbere yanyu mwese. Kandi none bene data, nzi yuko ayo mahano mwakoze yo kubamba Umukiza mwabikoze mutabizi, nyamara si mwe mwenyine, n'abatware banyu nabo nuko. Ariko ibyo Imana yahanuriye mu kanwa k'abahanuzi bose yuko Kristo wayo azababazwa, ibyo yabishoboje ityo. Ahangaha Petero amaze kubabwira ibyo ngibyo, aberetse igikorwa gikomeye kuko bose bari bahuye barebye, ababwira impamvu z'ibyo, ababwira amateka y'ibyo bakoze ubwabo, kandi ntabwo harashize igihe kinini bibaye, ku buryo byari byaribagiranye. Byari ibintu byari maze nk'iminsi 50 cyangwa ukwezi bibaye, nk'amezi nk'abiri, hashize amezi nk'abiri, uko Umwuka wera amanuka ari ku munsi wa 50. Uhereye ubwo batangiye kwigisha mu mbaraga. Umwuka wera bamaze kwakirwa abantu mbere, mu Umwuka wera amaze kuza abantu 3000 barizeye. Hanyuma uyu munsi nawe umunsi ukomeye ko hizeye abantu bagera ku 5000. Hari umunsi Yesu yigaragarije ubwoko, ariko still abayuda baranangira basigara ku idini. Cyakora Imana yahamagaye abayuda n'abanyamahanga, icyo gihe barizeye, kuko buri bintu byose n'aya magambo tuvuga ntabwo ari imfabusa. Hariho abazizera bayumvise bagahindukira Umukiza, bakava mu butware bw'idini tubamo. Idini urapfa bakavuga ngo yitabye Imana, ugasanga bamwe bakomezanya ngo Imana imwakire mu bayo. Abayo bahe umuntu n'umujura, rubebe, n'umwicanyi kabombo, n'umusambanyi butwi, yabara gupfa bati Imana imwakire mu bayo. Abo se nabaye ngo yayitabye ngo rero imwakire mu bayo. Ibyo rero bikaba ari ibintu mu by'ukuri birangaza abantu, kandi twamenyerijwe n'amadini kubamo ko buri dini umuntu waryo ryarinze arapfa rikamukorera imihango yo kumuhamba no kwemeza abari aho yuko agiye mu ijuru. Ibyo ni ibintu twabonye ahantu hose, kubera yuko ngo yabaye umuyoboke muri iryo dini. Ibyo rero ntabwo ari byo. Niyo mpamvu dukwiriye gukanguka. Muri iki gice cya 3 umurongo wa 19 tugiye kureba icyo Petero inama yagiriye abari bateraniye aho. Umurongo wa 19 ngo nuko mwihane muhindukire, ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone uko iza ituruka Umwami Imana, noneho ngo itume Yesu ari we Kristo wabatoranyirijwe kera, uw'ijuru rikwiriye kwakira kugeza ibihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa, nk'uko Imana yavugiye mu kanwa k'abahanuzi bera bayo bose berekera kose.
umurongo wa 19 kugera ku murongo wa 21 turabona ibintu bikomeye cyane. Arababwira ko bari mu idini, kuba basenga, kuba baje guterana saa 9 bari baje gusenga bateraniye aho, ibyo ntibihagije. Igihagije ni ikiyese, ni igitekerezo cyitwa kwihana, kugira ngo ibyaha byabo bibabarirwe. Iyo tubaho mu byaha ni uburyo bwo guhakana Kristo, kandi we yashyizeho kugira ngo twezwe ibyaha byacu. Iyo tubaho mu buriganya, mu bwicanyi, mu nzangano, mu matiku, mu marozi, mu bugome bw'ingeri zose, uko ubugome bumaze gukomera buri mu miryango, kugira naho abagore bica abagabo n'abagabo bakica abagore, abandi bakica abana, kugira naho ubuhamya butangwa mu bantu basigaye batanga ubuhamya bw'ibyababayeho. Dusigaye tubona ku mbuga nkoranyambaga. Imana ishimwe no ku bwazo, kuko zaje aricyo zaje kutwigisha, sinzi nazo dukangura. Umuntu akajya ku rubuga nkoranyambaga akavuga ibyambayeho ari umwana, uburyo yahohotewe na se wabo, akamuviyora, uburyo yahohotewe na se umubyara, uburyo yagiriwe nabi na mukase na nyina wabo, na mukase we biramenyerewe, na nyina wabo na nyirasenge, uburyo n'ugasanga abantu bakaba umuntu bo kumurangiza, bo kumutabara no kumurengera nibo bamwica. Nabonye nk'umuntu rwose, numvise aho umuntu atanga ubuhamya yuko nyina wabo yaramuhinduye umucakara mu rugo, akaba umuja w'abana be. Ibyo bintu ugasanga biri hehe, biri mu Banyarwanda, muri twebwe ni ibintu bibi cyane, bigaragaza ubugome n'ububisha dufite. Kandi abo bantu bavaho bajya mu nsengero hirya no hino, bajya mu batizo, bajya mu mihango y'idini y'urudaca, batanga, baraguza ngo barashaka abahanuzi, kandi ikibabaje bari mu madini yose. Byumvikane ko nibyo twakabaye twita itorero ry'umwuka, naho nicyo kimwe n'ariya madini twahozemo. Kubera iki? Nta butumwa bwatumye bwabarehereje ku kwihana bigeze bakira. Baje bahumura gusa ngo hano hari Imana ivuga. Ibyo bikaba ari byo byuzuye ahantu hose, kandi ibyo tukaba tubyanga urunuka, kuko ntabwo bikiza ubugingo bw'abantu. Murongo wa 22 ukavuga ngo Petero yongera kubabwira amateka abibibutsa kugira ngo haraho byabafasha. Aravuga ati, Mose yaravuze ati, umwami Imana izabahagurukiriza umuhanuzi muri bene wanyu umeze nkanjye, nuko muzamwumvire mu byo azababwira byose. Nuko rero umuntu wese utazumvira umuhanuzi azarimburwa mu bantu. Uwo muhanuzi abibukije ibyo Mose yavuze. Aya magambo turasanga mu Gutegeka kwa 2 igice cyaho cya 3, mu Gutegeka kwa 2 igice cyaho cya 18, noneho kuhereye ku murongo wa 19 no dusanga aya magambo akomeye. Ariko ntabwo abantu babyumva. Ngo nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu. Yesu yategetse kubwiriza ubutumwa bwiza ku isi yose. Tubwire abantu ibyaremwe, abaremwe bose, tubabwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami, kugira ngo uwizera akabatizwa mu Mwuka Wera azarokoke. Iyo tuvuga kubatiza, ntabwo ari kubatiza kw'amazi. Kuwizera akabatizwa mu Mwuka Wera nk'uko Yesu yabivuze. Hanyuma umubatizo w'amazi, umurimo wawo ni ikimenyetso kigaragaza ko wizeye gusa, ariko kigaragaza yuko Imana yakwakiriye umubatizo wo mu Mwuka, ukaba warahawe Umwuka wa Kristo. Kandi wowe ni isezerano. Tuvuge ngo umwuka bawubona bate? Oya, ni isezerano. Benshi bajya bambaza ngo se umwuka umuntu awubona ate? Umwuka wera umuntu awuhabwa ate? Hari n'abajya aho ngaho bakamara umwanya bikuta hasi bikebagura ngo umwuka ze. Oya, umwuka
azira kwisezerano no kwihana. Kwihana umuntu akamenya yuko ari umunyabyaha kandi ibyaha bikazamurimbuza. Yesu ishatubwira yatangiye avuga ubutumwa bwiza avuga ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Hamwe n'ibyo rero umuntu wese utumvira utazumvira ubuhanuzi azarimburwa mu bantu. Rero umuntu utumvira Yesu ibyo yigishije adusaba, yatangiye avuga ubutumwa bwiza avuga ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Iryo niyo ntango yitangira ry'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza rero bw'ubwami nicyo butwigisha. Ntabwo bushaka abantu guhurura, barashaka za visa, barashaka gusengerwa ngo Imana ihindura amateka. Imana ihindura amateka se buwe buryo? Imana ihindura amateka kubera yuko we wari umwicanyi uhindutse umukiza w'abantu n'umurengezi wabo. We wari umujura ahubwo ubungabunga iby'abandi. Icyo kurahindutse. Ibyo ngibyo nibyo Imana ivuga. We wari umurozi ari byo utanga ugatangira gutanga ijambo ritanga ubugingo ku bantu b'Imana. We wari ufite urwango n'ishyari n'igomwa ukagira umutima mushya w'urukundo n'imbabazi. Aho ibindi byose uba upfiriye ubusa. Igihe cyose wamara mu isi utarigeze uhinduka uzarimbuka. Kuko ibyo Yesu yavuze ni ibyo. Niyo mpamvu yavuze ngo nuko rero umuntu wese utazumvira uwo muhanuzi azarimburwa mu bantu. Ntabwo ubu niko bikomeje bizabera no muri twebwe kugeza igihe isi izarangirira. Niko abantu bazabameze, iri jambo ntabwo rizahinduka. Umurongo wa 24 ukavuga ngo kandi n'abahanuzi bose, ntabwo ari Mose wenyine, n'abahanuzi bose uhereye kuri Samweli n'abamukurikiyeho uko bahanuye bose ni nako bajyaga bavuga iby'iyi minsi. Namwe muri abana b'abahanuzi kandi muri abisezerano Imana yasezeranije basubukuruza, ibibwira Aburahamu bitari byaba. Ibwira Aburahamu iti mu rubyaro rwawe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Nuko rero ni mwebwe Imana yabanje gutumaho umugaragu wayo imaze kumuzura kugira ngo abahe umugisha abahindure umuntu wese ngo ave mu byaha bye. Haleluya. Ibi ngibi ni Imana yavuze. Icy'ingenzi umwami wacu ashaka turacyumvise kandi icyo Imana ishaka. Petero arabasobanurira bavuga ngo ntabwo ari Mose wenyine wavuze amagambo twabanje kumva. N'abahanuzi bose uhereye kuri Samweli ukaza ukagera kuri Maraki, ibya Yesu barabivuze. Ariko nubwo bagarukiraho, noneho hari n'undi muhanuzi waje specifically cyangwa mu buryo special, ari we nde? Yohana Batista. Aje kugira ngo bamurikire Kristo bari bategereje imyaka n'imyaka. Aramwereka ibitwara bibonye. Ibyo ariko ntibatumye bamutekereje ngo bizere. None hamaze gupfa arazutse agiye mu ijuru, intumwa zitagiye gukora imirimo ikomeye. Zirababwira yuko mu izina rye umuntu wari umaze imyaka 40 bamureba aho ngaho ikimuga bareba ataraka. Petero arahamije ababwira n'impamvu zabyo kandi ababwira n'icyo bivuze. Ababwira yuko Imana nyiri imbabazi yabashyira igihe cyo kwihana. Mwana bakuru banyu n'abatware banyu bakoze ibyo baramwica bata ngo ariko babikoze batabizi nubwo bari barabwica. Ariko none babimenye. Ini chance ya kabiri. Chance ya kabiri bayiteye umugongo cyangwa amahirwe y'ubugira kabiri barayitaje. Arababwiye rero Petero ntabwo yari iminwa, arababwira ati mwebwe muri abana b'abahanuzi kandi muri abisezerano Imana yasezeranyije basekuruza wanyu. Basekuruza wanyu Imana yari yavuze, ababwira iki Imana yavuze. Iryo sezerano Imana yari haye Aburahamu, yari haye na Isaka, yari haye na Yakobo,
irabwira Aburahamu iti mu rubyaro rwawe nimwe imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Imiryango yose yo mu isi n'abanyarwanda turimo uyu munsi turavuga iby'uwo mugisha, by'imigisha yasezeranyijwe cyangwa umugisha. Uwo mugisha ni iki? Muzi yuko ibyo twita umugisha kandi cyane iyo ubwiye abantu ndabasabira umugisha bahita bihutira kureba umugisha twita amahirwe, guhirwa mu isi, kubona ibyo kurya, kubona amafaranga, kubona ibyo imitima yacu yifuza by'iyi si. Ariko ntabwo ariko Imana yateganyije. Oya, hari umugisha Aburahamu yasezeranyijwe. Ese uwo mugisha ni uwuhe? Roma 26 ngo ni mwebwe Imana yabanje gutumaho umugaragu wayo imaze kumuzura. Yesu amaze kuzuka, Imana yaje afite ubundi butumwa. Ubwo butumwa ni ubuhe? Yabwiye intumwa ze ngo zigende zibwira abantu bose bari ku isi yose bibuka bigishwa. Ngo kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubibirwa mu izina rye. Aha rero intumwa zabajirije kuri bo, uko yarababwiye ngo muhere kuri Yerusalemu, mugere ni mu Yudaya ni Samariya no kugera ku mpera y'isi. Ubutumwa bwiza bwageze no ku mpera y'isi, nubwo bwikubiwe na bamwe kubw'inyungu zabo, ariko umwuka arakora kugira ngo ubu butumwa bugire akamaro katumye buza. Aho kamaro ni akahise. Ngo umugaragu wayo imaze kumuzura yamubatumyeho, ngo kugira ngo abahe umugisha. Wa mugisha Aburahamu yavuze, wa Aburahamu yasezeranyijwe. Uwo mugisha se ni uwuhe? Ngo abahindure umuntu wese ngo ave mu byaha bye. Haleluya. Bakundwa rero, umugisha umuntu abona no guhinduka nabifashijwemo n'imbaraga mvajuru twita umuntu, kugira ngo umuntu ahinduke icyaremwe gishya. Ibyo nibyo bidatsindagiwe ngo byigishwe kandi buri muntu yisuzume, ngo yisuzume arebe niba yarahindutse. Icyo gihe ibintu byose byo watekereza byakubera impfabusa. Uzahora ufite amatsiko yo kumva ibihanurwa n'ibivugwa n'ibisezeranywa hirya no hino mu isi bituruka mu kanwa ka Satani n'abambari be, ariko hanyuma uzahinduke. Umugisha Aburahamu yasezeranyijwe, nasezeranyijwe nawe wasezeranyijwe k'umunyamahanga, niba ukomoka muri umwe mu miryango y'abatuye isi, uri umugisha twasezeranyijwe. Noneho umurongo tugiye kureba igice cya 4, response ba abantu bakiriye n'abatware babo bamaze kumva ayo magambo. Umukuru wa Petero yaramaze kuvuga, babyakiriye bate? Tugiye kubona imigabane 2 yavutse muri icyo gihe. Igice cya 4 umurongo wa 1. Bakivugana n'abantu, abatambyi bazana aho bari n'umutware w'urusengero n'abasadukayo, ngo bari bababajwe cyane nuko bigisha abantu bababwira yuko kuzuka kw'abapfuye kwabonetse kuri Yesu. Mwumve icyari cyababaje. Ni inkuru yari yasakaye yuko Yesu yazutse. Noneho ntibareba ibaye, ahubwo bihutira kurwanya umwanzi cyangwa yasize mu mutima cy'ishyari kandi kijyanye no gushinjwa mu mitima yabo. Yabashinjaga ibyo bakoze by'ubuhemu by'ubugizi bwa nabi. Aho kugira ngo bihane, ahubwo barabafata, maze kuko bwari bugorobye babashyira mu nzu y'imbohe kugeza mu gitondo. Ariko benshi mu bumvise iryo jambo ry'Imana barizera. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Umubare w'abagabo uragwira
uba nk'ibihumbi 5. urumva yuko nubwo hari abagome bameze batyo, ariko hari abandi 5,000 bizeye. Ntabwo muri ko bikwiriye kumera, kuri kubaha imbaraga zivuga butumwa bw'ukuri, hakaba habihana n'abanangira umutima. Nge nawe no muri mudufite ubu ngubu gukurikirana kino kiganiro. Umurongo wa 5 ukavuga ngo bukeye bwaho abatware n'abakuru n'abanditsi bateranira i Yerusalemu, na Ana umutambyi mukuru na Kayafa ndetse na Yohana na Alexanderi n'ab'umuryango bose w'abatambyi bakuru, ngo baze babata hagati barababaza bati, n'imbaraga ki cyangwa n'izina ki byabateye gukora ibyo? Ibi biratangaje kuko uyu Kayafa ndetse na Ana bari baragize uruhare rukomeye mu kubamba kwa Yesu. Noneho nabo ubwabo baraje nibo bashinze urubanza rwo gushinja intumwa zakoraga umurimo w'igitangaza. Noneho umurongo wa 8, Imana ni nziza, nuko Petero yuzuye umwuka wera arababwira ati, batware b'abantu namwe bakuru, uyu munsi turabazwa ibyo twagiriye neza umuntu wari uremaye, kandi turabazwa icyamukijije. Ariko mumenye mwese n'abantu bose bo mu Isirayeli yuko ari izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uwo mwabambye Imana ikamuzura, ariyo ritumye uyu munsi ahagarara imbere yanyu ari muzima. Yesu niwe buye ryahinywe namwe abubatsi, kandi ryahindutse rikomeza ifuruka, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Amen. Bakundwa rero, turabona amagambo akomeye, amagambo y'ubugingo, amagambo y'agakiza. Turabona Petero abwira aba bantu ngo bamenye yuko n'Abisirayeli bose ibyo bintu babyige, yuko Yesu w'i Nazareti babambye, ariko Imana ikamuzura, ngo uwo muntu ari we yatumye, cyangwa izina rye ryatumye umuntu wabamurebaga imbere yabo w'ikirema yazutse kandi muzima, atambagira hirya no hino ashima Imana. Ariko ba nyir'ubwite, abatambyi bahoraga basoma amategeko ya Mose n'ibyahanuwe, bahora babibwira abantu, ntabwo bico byababariye. Ese ntiwabura umukuru w'idini? Ese ntiwabuyobora abantu benshi muri iyi nzira y'itwiyobokamana? Ariko bikazaba igihagararo kuri urya munsi, ugasanga Yesu utaramumenye aho kwigisha abandi ibintu bigisha, kuko abantu batigeze bahindukira. Bashobora kuba baguha byinshi bagatanga, hari abatanga ibirundo, hari abubaka amazu, hari abakora ibitabashwa, ariko abo bantu badafite ubugingo buhoraho. Petero nicyo yarwanaga nacyo. Abantu 5,000 mu munsi barahindukiye, kuko yari yuzuye imbaraga z'umwuka wera. Ntabwo mucira urubanza, kuko nanjye ntarwicira. Ariko reka dukanguke, dukora umurimo wa Kristo, ko amasaha ararangiye, burakeye, igihe kirageze, isi igiye kurangira. Dukora umurimo mu bihe by'imperuka, kuko Imana ishobora kwirengagiza bya bintu byose byabaye mu myaka twabaye. Ariko duhindukire umukiza, dukora umurimo w'Imana, duhatwa n'imbaraga z'umwuka wera, niba tumufite koko ari hagati muri twe, kugira ngo ubugingo bw'abantu burokorwe. Kandi ibyo nkubwiye, Kristo arabishaka kubikora. Nawe yabiguha, nanjye kandi yabimpa. Reka twiringire izina rye, kandi dukore dushishikaye, twiringiye yuko azahagarara natwe muri byose. Imana iguhe umugisha kandi kugirire neza. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, wowe Mana igitangaza, ikora ibikomeye, twishyize mu maboko yawe, sangiye abavandimwe bose b'ingeri zose bazakurikira ikiganiro, ngo kizakore ku mitima yabo, bitume bafata icyemezo kidasanzwe cyo kugukorera by'ukuri no kugendera imbere y'abatunganye rwose. Kandi Mwami wanjye, ubarinde umubi, barokore, imbabazi zawe zibazeho, nanjye kandi zinzeho, kugira ngo ntungane rwose muri bwawe mu buryo bukwiriye, ubwa Kristo Yesu Umwami wacu. Amen. Bakundwa,
276. Abadiaspora ndabasuhuje namwe mu gushyiraho akamenyetso ko guteranya 250, noneho ugashyiraho 788 50 56 76. Imana y'umuje bamugisha murakoze. Amen.